Hasi buriya singiye kubivuga atabizira, buriya Paka byuzuye. Sinamugiraho ibintu byinshi, ariko nyine ntabwo ari ngombwa nyine. Nyine mumbaza ibyo bari kuvuga. Reka mbe mbyihoreye. Oya, mugiraho ibintu byinshi. Kamera boro. Ni kamera boro. Ntabwo azanjyanira. Ni irindazi basetse ibijyanye n'iki? Reka duhere hano, urumva turagenda Mbaye mwerekemo logo z'ibinyamakuru, kubera ko ikinyamakuru cya nyacyo ni iki. Cyawe ni iki? Ongera ijwi nyabwo. Mama Gorete. Hano wakinaga uri Nakinaga ndi umubyeyi waje gusura. Uriya mukobwa se wowe ubuzima busanzwe ubona akwiriye inkwano muri mu minsi iri imbere tuzaba tugura mwamamaye. Nta mukobwa n'umwe. Ibya nyabyo sunyizera byatangiye. Rwose akwiriye icyubahiro cye. Ku buryo nta kibazo, ku buryo uvuga uti yego ni indaya ndabizi, ariko ntacyo bamuha. Oya, nta ndaya y'umuntu. Umwana wawe yaba indaya gusa uba ubizi nuba warajyanye nawe, ariko wowe ntabyo uzi. Icyo uba uzi ni uko uba ufite umwana mu rugo. Buriya ntabwo uba ubizi. Ntabyo uzi, kuko nk'uko ubireba ni urugo rufite ababyeyi bombi. Mfite umugabo, mfite umwana, bivuge ngo si ikintu namutumye ngo najye gukora, ni ikintu yaba yarahashye ahandi, ariko njye nk'umubyeyi nshobora no kubyumva nkumva ko atari byo, kuko buriya inshuro nyinshi kugira ngo uzumvishe umubyeyi ko umwana we ari indaya, kereka wa wundi ubimwoherezaga, ariko uri hariya ategereje ko umwana we yagiye ku ishuri, somehow yatemberanye n'abandi, kumva ko ari ukumuharabika. Icyo gihe rero akwiye impano mu gihe gikwiye ko akobwa, akwiye kwiga mu gihe bikwiye ko yiga, akwiye ibyiza byose umubyeyi yagenera umwana. Yego. Gukinana na Mugisha na Rusine ni experience bimeze gute? Ni funny. Hmm?